Shimakano, it's called Mugisha Gilbert Barafina. Tera mugitego chamera kabisa kubura cha 13. Abanyarwanda turi hose si hose kabisa twitera ejo tavati. Nguyu musore wanyuze hano mu makipe atandukanye nk'aho yo sport. Umusore ikipe ya peratero ikipe y'igihugu y'u Rwanda. Akora ibyo benshi batakekaga kabisa tereka mu gitego cya mbere. Amavuba chimakaria. Ikipe y'igihugu y'u Rwanda kimwe Benin ubusa. Uyu munsi nabyutse mbivuga niriwe mbivuga ndabwira ati nicyo gihe cyo kugira ngo duce agasuzuguro. Nicyo gihe cyo kugira ngo abumve ko amavu atatsinda. Aba bana babyerekana nyuma y'ibyo bakoze ku munsi w'ejo babasohora mu kibuga nk'aho batazi ibyo barimo. Berekanye ko kabisa impaka ziri buze gucika kuri uyu munsi. Mavubi ntabwo ati yatangiye yisize insenda urabona ko bari kwataka kweri. Medi kagera ushije uburyo imbere y'izamu wenyine mu kanya. Ariko kaze ebyiri babonye gusa urabona ko zibabyariye umusaruro kabisa. Bahita babona n'igitego. Reka turebe ikipe ya Benin nayo iracataka imbere y'izamu baragoboka neza cyane umubolenga fitina pira ihita akora ugaruka kwa Muhire Kevin. Hakimu sahabu mana nyagasani we. Yukini burayi ukini burayi ntazagira umuntu kubeshya. Piriyo wize muri academy wa warawize. Nairuka yakona umukinnyi utanga passe nk'iriya mu mavubi cera cyane. Cera rwose. Ubunda tsinda ryari. Umukinnyi utanga passe nk'iriya atareba. Sha. Uva ko bavuga abantu barabanga amavubi yabuze rutayize ngo yabuze abataka ngo yagize ute. Amavubi yabuze umukinnyi wa wundi utanga passe ya nyuma ya indi ya nyuma